Shimwe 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 shimwe. Hola, hola, Matupure hola, hola, mumeze mutaturi ni Nyarurenzi. Keji keji ko wabuze se man, abantu baragushatse barakubura wallahi. Ntabwo nabuze cyane, ariko wumve ko namanutse iwacu Nyarurenzi siri. Umaze iminsi sibaye ko wabuze man, abantu bake abanyarwanda bakeneye kumenya ahantu wabaga, ukatubwira ati njye nabaga aha bimeze biti. Njye man niberaga ahantu bita downtown keji. Downtown se wakoraga iki bro? Yewe nyine nakoraga ibintu by'ubusikama original. Batuburira kikabadanje bamereza ibicwa. Kabakiga batagifatika muri iyi minsi man, wabafataga gute? Umuntu yaravuze ngo kuba keji si ukubara amazu bro. Si ubwo iyo umuntu avuze ngo kuba i Kigali si ukubara amazu aba ashaka kuvuga iki man? Yavuze ngo we urabona nyine hari bakadage bava mu byaro nyine bajagaraye. Kubacakaza bakaguha ibicwa papa. Kukanakumvishe kubacakaza bakaguha ibicwa papa. Kubacakaza? Ewana original. Kubacakaza like what? Gute nyine kubacakaza? Ubakura mu mufuka se? Sisi ubica abana. Ubwo ni ukubakura mu mufuka. Ni nko kurya amabya. Ni nko kurya amabya. Y'inka se? Si ubyumva. Kurya amabya ni uca bebe. Vargas. Okay, narbi noneho hano mufite challenge y'uno munsi, sibyo? Ako mwabantu mw'abanyarwanda muri kureba Impano Fabuji mu ndebere nkura mu motari uduciyeho kweri. Ubu ngubu abasikari kugenda mu muhanda nk'abantu bagenda mu muhanda kuri urabavuga iki musore? Uriya si ukukubeshya aramutse akugonze. Iyi rusororo wowe. Mbese nyine urabivuga iki nyine bamugiriye inama nyine tu? Ikintu kimwe nabavugaho bagende gake bishoboka, kuko aba people bacu turabakunda cyane. Kugira ngo ngo umuntu yice nk'abantu bane yakwama nyine tu. Ese nkawe uramutse uri n'umupolisi uri hano mu muhanda, wa muntu ukamufata wamukorera iki? Guhita mukura kuri moto nkanamurasa njyewe. Ukica umuntu gutyo ukamurasa se man? Njyewe uri kugenda gutya uhita nkurasa wowe. Kurasa ariko mu Rwanda ntabwo byemewe, ibyo bintu byo kurasagura abaturage man. Nyine birumvikana ntabwo byemewe, ariko ubu umuntu ugenda ku muvuduko wa 200% ngo abashaka kwica abaturarwanda bacu uhita umurasa akava ku isi, kuko n'ubundi aba agiye kwica benshi bamuruta. Okay, so noneho ni ubuhe butumwa wagenera abanyarwanda bagukurikiye, yaba abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo? Icyo nabashishikariza ni bajye kuri channel zacu, bajye kuri Fabuji original, bakore subscribe. Okay. Bajye no kuri channel yitwa Dudu Comedy, bakande ewana. N'abanyarwanda umuhungu mu mukande subscribe kabisa, simushona abatama ibintu bya danger birenze. Reka mubahereze agira ikintu ababwira basezera dusoza. Guys, my people, bye bye. Nuruca bebe. Cameraman.